Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro Igihe Spotlight gitambuka kuri Igihe Sport ni YouTube channel usangaho iki kiganiro nk'ibisanzwe rero ndi kumwe n'abagenzi banje mfite Tony ibumoso bwanje Tony umeze neza meze neza cyane yoze ndabona na Dukuze nawe ari informing ibisanzwe kandi informe nabyitegura biragaragara sport ngo zimereye nabe mugane sport nyamara mugane sport aho ni sawa cyane kabisa urumva ko rero twe tumeze neza turizera ko namwe aho muri mu bice bitandukanye muri amahoro hanyuma kuri uyu munsi tuje kuganira ku ngingo iracyari nyuma y'amarido ariko nka igihe sport tuba twinjiye tukamenya ibiri gutegurwa muri uyu mupira wacu aho kuri uyu munsi tuje kuganira ku ngingo iri kuvugwa haba muri Ferwafa ndetse no mu equipe ubwo ni muri Rwanda Premier League n'ubundi ahuriramo ijyanye no kongera umubare w'abakinnyi equipe yari yemerewe gutunga murabizi ko equipe yari yemerewe abakinnyi 30 ariko ikaba hakaba hari gutekerezwa uburyo bazamurwa hakongerwaho 10 bityo equipe ikabasha gutunga abakinnyi 40 ifitiye cyangwa se ifitiye uburenganzira cyangwa se yemerewe gukoresha mu mwaka w'imikino ubwo rero bigenze neza uyu mwaka w'imikino 2024 2025 ibiganiro bikunze amakipe yatangira gukoresha abakinnyi 40 nkuko benshi muri bo cyangwa se biri kuganirwaho icyo gitekerezo gihari natwe rero nicyo tugiye gukomozaho gatoya tugisesengure twumve se ibi bintu koko birakwiye ese hagenderwa kuki twifashishe n'ingero zo ku handi bateye imbere umupira si wacu ne ba teye imbere kuturusha uko uko babigenza wenda mereye kuri Tony mbere na mbere cyumva iyi nkuru cyangwa se cyumva n'icyo gitekerezo ni ibintu wewe wabyakiriye gute cyangwa se n'iki cyese cyikuza mu mutwe kuri njye navuga ko ni ibintu byantunguye kumva ko urwego rwa nka Premier League ruzi ubushobozi bw'amakipe rurebera amakipe y'icyo cya mbere ruzi uko abayeho rushobora gusaba ko amakipe ajya kubakina 40 kandi tubona mu busanzwe gutunga abakinnyi 30 ari ibintu bigoye birumvikana ko ni umutwara amakipe yawe waba uyikoreje n'ubundi bushobozi biza gusaba amakipe kugira ngo abashe kubaho nyika ko bishobora ko kugorana gusoza umwaka w'imikino kuko urumva niba ikipe yagorwaga no gutunga abakinnyi 30 kuza kongeramo abandi 10 biramutse byemejwe ashobora kuba hari ikintu cyaba kirengagijwe wenda nubwo tugomba kureba niba hari icyaba gikemutse dukoze iki kintu tuniyise umutwaro ese abantu birashoboka ko bakisabira umutwaro ubundi mbere na mbere ni bande bari icyo gitekerezo cyavuye ni bande bakizamuye bagati ibi bintu byivuze mutangire munabitekerezo cyangwa bibe bibakurusinga mu mutwe n'ibi nabane muzatungurwa normalement wundi wenda ntwere no kubya Tony normalement wundi ntago byakabaye umutwaro ku kintu kiri kitari itegeko kiri option ushobora kwemera cyangwa ntiwemere ariko kuko tuza amakipe yacu tuzi n'uburyo ayobowe n'uburyo abayeho byahita biba umutwaro ngena nubwo mbivuga ngo ku makipe ni umutwaro ku bantu batanga amafaranga mu makipe kuko buryo usanga ukuntu amakipe yacu ayobowe abantu batanga amafaranga sibo bayarimo aha mafaranga avatandukanye naho nabayoresha abayakoresha kandi none si n'abakozi wenda kuko iyo niba ndi umukozi wa igihe bakaba ari amenshingano zo gukora iki n'iki bugomba gutanga report cyangwa se niba ntari kubikora neza nkaba nasezererwa nuba ngo bitandukanye no mu makipe usanga banyira amakipe cyangwa tuvuga ba president w'amakipe atari bo bashoramo amafaranga ku buryo bo bashobora no kugira ati icyemezo kizaba umutwaro ku ikipe nta kintu kitubwije n'urugero muri rusange kandi usubije nyuma wasanga ariko byagiye bigenda ku makipe yacu wakwibaza niba abayobozi b'amakipe bayatekerereza ku bw'iyo mpamvu rero hakaba hari urwego rubizi kuba abantu badatekereza ngiye nta nubwo mbere ya kumara amakipe gusa w'abakinnyi nako gusa ni kuri byinshi bisaba amikoro y'amakipe yacu akoresha kuba abakinnyi ba 40 byo ni abakinnyi benshi ariko ni nabo bivuga ukaba ushobora kubyumva cyangwa se kubisobanukirwa ariko ukibaza alternative yabaho ano makipe azasohoka niba ari polisi n'abari APR nyaka ko kubiri kose wasanga ari nabo wenda bazanye icyo gitekerezo kuko aribo babona ama email ya CAF ivuga ko naki yemerera amakipe kuba yakwandikisha abakinnyi 40 impamvu ikipe ishobora kwandikisha abakinnyi 40 bivuga iti kuko indi window izaza mu kwa mbere nandikisha abakinnyi 30 akabamo ama flop
nari buze kubasimbuza wakwandikisha benshi nta wamenya kugira ngo uvuyemo musimbuze muri ko musimbuza ariko ibyo biragera n'ubushobozi wowe na police arabufite apere arabufite ariko igitangaje no mu Rwanda nuko amagaje ari buze kubikora nayo nuko etenseri buze kubikora nuko bugesera buze kubikora kandi iyo nta hantu ifite nkaho ya makipe yomba kura kuko nabakinyi 30 mu byukuri wa chimino gutatu nabakinyi kuri championat y'imikino 30 kuko makipe afya yose akinyi 30 makinyi 30 nta gukinisha akinyi 30 ugize ibyago kuvunikisha 5 usigirana makuru ari ufite nka 25 ugavunikisha 5 usigirana 20 kandi bakina nta kuntu batakina kuko nibo bajya no kuri fede match ubwo rero nkabambona ngiye kubwange ndabirebera kuri birenza abakinyi sinzi cyo premier league yakora kuba suku legalize abakinye gusa sinzi ukuntu yabigenze kwa ngifasha no makipe azasohoka niba koko afite yo gahunda avuga ngo twebwe turashaka ko abakinye ba 40 kuko nubundi CAF nibisaba kandi mugomba kwiadapta kuri CAF hanyuma twebwe kandi kwa ngo mukinye ajye kuri list ya CAF agomba kuba afite lisansi yo muri cyo gihugu kinamo ukuntu bizagenda rero ukuntu bazaba ba lisansi kandi batemera gukina sinzi uko bizagenda ubwo ndibakipe ashobora kuvuga ati twebwe turi gukina na police gukina na APR zo zikoresha abakinyi 40 twebwe turi gukoresha 30 nabyo ntibyabafeye ubwo ni bya bose ubwo byawe bya bose ariko ubwo rero byaba ikibazo gikomeye cyane ku makipe yandi n'ubuyobozi dusanzwe tumenyereye kuze harakano yaravuze ku buryo aho biri guturuka urumva ni ibintu byaje muri covid niba nibuka neza byataranyenyeranye n'umwaka wa 2021 amakipe yarimo gukina amashushanwa ya CAF urabizi kiriya gihe nibwo amakipe yajyaga gukina bakabanza gupima bakareba niba hari abakinnyi barwaye covid mu makipe ugasanga nk'ikipe imwigize case 6-3 hari abakinnyi 6 barwaye bangahe ku buryo byatumaga usanga hari imikino itaba kubera ko abakinnyi benshi barwaye urumva ku ikipe ifite abakinnyi 40 cyagorana ko bose barwarira cyagorana ko waburamo bakinnyi mubari wagumye kugaragara nabwo niba mwiyuka neza nibwo na Ferwafa yakuye bakinnyi bajya ku rupapuro rw'umukino kuri 18 yongeramo abandi babiri baba 20 kubera ko muri kiya gihe cya covid baravuga ngo hari ingaruka za covid n'umukinnyi wenda ashobora kuba kirutse covid ashobora ntabwo ashobora gukina imikino iminota myinshi cyangwa iki byorohereza nyine amahitamo abatoza n'ibiki icyo gihe n'abasimbura bavuye kuri 3 bajya kuri 5 murabyibuka muri premier league kuko bari bavuye muri lockdown abakinnyi nyine badashobora kugira hari ibintu byinshi byari bimaze gusa n'ibyangirika mu miterere ya muntu bitewe na kirya cyorezo aho ngaho niho amategeko navuga ngo yahindutse n'umubare w'abakinnyi uriyongera ariko mu kwiyongera ntabwo byari itegeko byari kugira ngo bifashe ikipe ishobora kuba yahura n'ikibazo nkuko dukuzi yabikoze na yabivuze ntabwo ari itegeko ni igitekerezo cyagufasha wureba uburyo wakigendamo kugira ngo bigufashe ntabwo byari itegeko no mu Rwanda rero nge numva amakipe yakabanje gutekereza kabiri mu kureba ko iki kintu yakijyamo gusa nyine wa mugani nanone kibaza ngo ku ikipe niramuka niba ari APR niba ari police igiye guhagarara Rwanda kuri inshuro nidashaka kugeza kuri 40 gatoranywa ki 32 lisansi iraza kuzikura he 32 bakuru tutagiye no ku batoya wenda bari munsi y'imyaka 20 kuko wenda birashoboka ko yakoresha ya lisansi akaba na registered muri CAF ariko se icyo kintu cyo kuvuga ngo si itegeko twari nabibonye wacu biragoye uko wavuga ngo bungu babanyamahanga ni barindwe ariko usanga naya makipe tuvuga ko nta gihambaye hatanira cyangwa se agomba kugeza kuri usanga abanyamahanga ni 6 usanga ari nayo afite ari nayo afite n'abanyamahanga benshi kurusha ya makipe ubutekereza yaza gufasha ari busokera igihugu numva nicyo twabwira nizo mungenye muri dufite normalement ushatse nabwira n'abakinyi tumuzana 50 ari bi mucyo mubarikishe kwifite ubushobozi ryo kubatunga n'uburyo izabakinisha kuko il faut voir n'ikindi aspect iri technique abakinyi 40 burara amakipe y'Iburayi wenda wari n'ubuze kubigeraho tubaza no kubigeraho kuko buko babigenza bafite amarushanwa menshi hari amarushanwa ahuza amakipe ya reserve aho babakinyi badakina mu ikipe ya mbere ikipe bose baba bafite championnat zabo barakina nubwo na reserve bari mu ikipe ya mbere hari championnat ba reserve bahora bakina buri gihe cyane tuvuge niba ari umusimbura kugira ngo atagire umukinyi byibura udafite utari fit nubwo aho zahora yicara mu bakinyi 40 mu byukuri uri umutoza ufite ushaka kubaka system yawe aga bakinyi 40 bahita bayumva ukora nka groupe bari ba benshi 23 baravuga bari nababyegizije no myitozo 23 unakinye deka baba 22 cyangwa 23 kongera mu zamu 40 wabakoresha abasigaye kugira ngo
uretse by'amafaranga wenda bishobora no kuza ko nta bushobozi buhari ikibazo ro kiba ikihe rero kubera ko izo munye zose zihari haramutse haje ubwo ntagari itegeko uko kwemerera amakipe kugeza kuri 40 ari amakipe azubwenge anafite ubushobozi buki yakwishikira 23 cyangwa 25 gatuza ariko ko tuza amakipe yacu n'uko ntameze nkuko ari ko moje ku banyamahanga ntibyagutungwa n'umundi buri kipe zose ya mbere 38 ubona ko Tony yavuga ngo bigera mu kwa mbere amakipe usanga nta n'imyanya sigaranye ntibataka kwera ko bari 30 wasanga se zigiye gutangira buri kipe imwe ifite 36 37 39 indi ifite 40 none mu kwa mbere ugasanga basigaje 30 kandi n'ubundi bari 30 ndafite n'umwanya n'umwe kongera ari ndafite n'umwe kandi 40 buze batangira sezo kubera iki hari amakuru ari hano hanze anavugwa cyane cyane ko no makipe yana wenda urese mu makipe akomeye nk'iza amakipe menshi ya ngaki higanje amashamike ku turere ko abayoboze kenshi bakura amafaranga mu marketing hari no rugero amakipe hafi ya yose amakipe hafi ya yose kwanza nusha kuvuga ijana ku ijana kuko birashoboka ko bitakorwa n'umuyobozi mukuru bigakorwa n'undi nabandi boye bo hasi nawe ufatiye kuri cyangwa nk'umutoza cyangwa bigakorwa n'umutoza cyane izo babyita injaburo ibyo rero price umubare w'abantu biyongera nange iyo ugiye kugurisha ibintu byinshi uko biba byinshi niko inyungu yiyongera niba ari ku gura abakinnyi 10 wenda ugakuraho miliyoni 5 niba 20 uguze uguziramo 10 kuko abantu twavuze ko badatekereza amakipe kuko atari ayabo kandi atari n'abakozi bendo rutanga report babyitwa ko ari amakipe yabo kandi nta mafaranga bashyiramo birangiye bavuze ati nta kibazo niyo mpamvu usanga buri gihe ingengo y'imari y'amakipe hafi ya yose umva ngo amakipe amafaranga yashize uko ngo muri tenseri akareka bumvikanye mbere yuko shampiyona itangira ko akareka zatanga miliyoni 200 karana zitanga ubuyobozi nibwicara ngo bupange gahunda y'uburyo amafaranga azakoreshwa umwaka ukarangira kuko niyo bafite umuntu apangiye ibintu afite ugasanga yashize ngo mu mezi 3 ya mbere ugasanga wajya muri Bugesera ngo mu mezi 5 arashize nta amafaranga wajya muri Sandiza wayisigira amakipe yose esigira bayiweye muri 5 ubu ngo biri kuvuga ngo nishobora kugendera muri 5 kugitega dukore 5 dushaka dukinisha abana nyine ebo tuzana nkuko marine se ntibikoze imyaka nk'ingahe bikarangira kandi igumye mu kiciro cya mbere kandi bikora buri gihe abakinnyi bahemba 180,000 si ngombwa kutunga umukinnyi 1,600,000 cyangwa 200,000 gushobora kumuhemba 100 cyangwa 150 unyirukazana wo ku rwego rwo guhemba cyane kandi wamubona wabyita ubitewe n'amafaranga ufite ariko bita batoya tubashaka 600 simwabonye barwase mwese bavuga ati umujyi wa Kigali uduha 600 niyongera hano twatunde dutangwa na Premier League ku kibuga ubwo bivuga ko ingengo y'imari ya Sigali 1,800,000 gutyo sivyo habura sizindi 100 tuvuge 700 100 sezo uruzakira ku kibuga apena ryo zazakira abana zimeze neza hari ayo Premier League bazaguha none ufata mikorwa waboneka nimeni 700 kibaza nka Kigali 700 niziki niza kugira ngo bigende gute ariko byandi byenda bivuga ngo hari ntago tuyishinjije wende ubwayo na makipe afi yose izo njaburo byatuma n'umunda umubare ugeze kuri 40 ubu hari barimo niyo mpamvu ngo bibaza ngo kuki Premier League bivuga Premier League nayo makipe rega nabo bayoboze hari ababishaka bashaka kuvuga ati byana dufasha ariko hari bari gukoma bari ngo kubyinira ku rukoma bavuze ko amafaranga agiye agafaranga kagiye kuboneka bishobora gufasha abayobozi b'amakipe kurusha uko byafasha amakipe amakipe donese normalement amakipe asigaye rwose abakinnyi 40 n'imikino yacu ni benshi cyane ubundi imikino ubundi yakabaye 30 ya shampiyona n'imikino y'igikombe cy'amahoro kubashatse no kugikina ngo ni Premier League mbere kuri propose ishobora kuzana nk'igikombe cyitwa League Cup nk'abira tuyatubona bitegurwa n'amaligue cy'umuterankunga runaka gihora kina cyari cya League Cup nyine gitegurwa na Premier League ikazakishashiza umuterankunga cyangwa se mu gihe ataraboneka ngo kikaba gihari bakagishyiramo kuko ntago ubundi sezo yacu ukuntu iba ndende ariko nacyo atari iki by'umweru bibiri hoya liga ikagitangira wenda naho mu kwa kangahe bakagenda bera wenda bagashyiramo amakipe mu kicukiro cy'akabiri gusa. Cyamahoro cyiza kigakinwa amezi 3. Hoya kikaba ari icyo ngicyo. Ubyibura iki mikino ikaba myinshi. Imikino ibaye mikeya ku mu Rwanda turi mu bihugu bikina imikino mikeya. Mike cyane. Ahantu hose abandi bakina imikino myinshi. None hakaza nuko nta zindi competitions ari kubakiri batoya nyinshi. Nubwo hari under 20, under 23 bo bakinira hehe. Abo ngaho twavugaga bari zavu bakinira hehe. Wende ibyo byose bihari. Nibwo twavuga tuti abakinnyi bugiye kuri uwo mubare turabizi ko bazakina nahanga kandi dufite turabizi ko n'amakipe azabona ubushobozi ubu amakipe yacu ntabwo afite ubushobozi bwo gutunga abakinnyi barenze 20 amakipe hafi ya yose kubera ukuntu bihanitse n'ibiciro bazamuye uzumva mu kikipe n'iri ya karere ihemba mu kimbi 800 ibimuhembera iki ifite abanyamahanga 7 ikipe ya karere akarere ifite abanyamahanga 7 ubwo rero ngiye nagira impungenge kuri Premier League ubwayo kuba yatekereza kuri ibi ngibi kubera ko bazi neza abanyamuryango babo uko bahagaze nibyo bagize wenda tuvuye nk'umuyobozi wayo haje we ntanubwo akeneye ayo mafaranga uko we arishoboye ni ikipe niyewe ari muri bake we na ubanza ari no we na Kenis we ni muri bake bo bafite bo bashoramo yabo ntibajya kurya injaburo kuri bo kuzirijyaho nibyashoboka ariko
abandi aba hirya no hino abasigaye benshi bagenda bavuga muri byinshi twari natunagarukaho bapasura bikarangira buri gihe twisanze mu bibazo kandi byica competition nge na navuga ko ariko buriya n'abakinnyi bazahapfira benshi cyane impano zizabura kuko sinumva umukinnyi uri mu bakinnyi 40 yaraburaga umwanya muri 30 ubwo nokuvuga ngo numubare mwinshi w'abakinnyi bagiye kujya bafloppinga mu makipe benshi n'ukugira bemwe ikipe tutanamuzi nayo ngafite ubushobozi we nanahembe cyane kibazo kuko rega niyo byagenda gutyo sinekereza ko niba bimeze gutyo cyangwa FIFA cyangwa CAF izahindura abazajya kuri field match uri kwibaza ko kimwe cyakabiri cy'ikipe kizajya gisigara muri stade uko ntago bazamuka fede match ubu ngubaje 20 ufite 40 abandi vene bazajya basigara ngo bumva bafana amakipe agiye guhemba abakinnyi babafana cyane basasigara ngo bumva 20 ni benshi ubwo nabo nokurindira kandi none ni wacu kwera ukuntu ibintu byose biba biri serie no muri icyo gikombe cy'amahoro ubona se abahindura swad ari bangahe uko handi ubundi abandi ibikombe barabara yahindura ikipe bagaturunuka bona ikipe yahindura abahindura ari bangahe bose baba ari serie ya ikipe yahindiye nimero ya mbere nubundi ni yamanuramo mu Rwanda hari umukinnyi ushobora kubara ugasanga nani uteranyije sezo ugasanga iminota 90 y'umukino nayo yigeza kina yajuje yego bino hanze ariko bije bibaho ariko ugasanga ni bakeye ariko bibaho n'abari benshi oya bibaho mu ikipe aho gusa nta mukinnyi ujye ukina hanze ugirangiza sezo atakinye imikino nyinshi kuko bananyuzaho borega arabara niyo yaba ari ku gikombe gute arabara kagati y'umuntu nzagenda mushakira iminota ku buryo sezizaje kurangira nawe yujuje ya minota abantu bemera abo numudara zamanika abo numudari w'igikombe twatwaye bizamwemere kuko ari minota tutageze umudari ni bawuguye yego akagato y'ikigikombe arara bakigeze ariko se igikombe wari umufana nawe tukiri ku rwego nabo bigeze byatanira ugwemba bakinye bakinye imikino ibiri bivuze ko gukinye imikino nta kintu bashyiraho ukabona rero biragoye yewe rero hari igitekerezo numva naha nka Premier League yakoze ubwo busabe na numva abo 10 bashiraho irengayura ry'imyaka baje ari abakinnyi bari munsi y'imyaka 20 kuko nubundi hari shampiyona yatangije imyaka 20 njya ahubwo ari ikipe yawe byafasha nubundi n'abari mu aho azaba ikipe izaba irobrije yo kumukinisha muri shampiyona y'abato urabona aho byakora urumva gutya Pascal uyu mwaka yawe yari kapiteni w'abatangije 20 bareyo ariko yasaga no muri yewe no mubijyanye n'amafaranga n'abwo byagorana no mubijyanye n'amafaranga ntibyagorana cyane ubwo ngiyewe icyo gitekerezo nkikomerejeho numva babikora nkuko nyine aho hanze babikora amakipe bato ari munsi y'imyaka 20 bashinyi bacu bakena mu kicyo cy'ambere baracyari bakeye twebwe ko bari bakeye kubera impamvu nyinshi kubera ko dutangira gukina dutinze iyo siko sana none kuko hari buraye ubona ko batangira gukina bafite imyaka 7-8 twebwe kenshi mu kinyata n'uri mutoye wawe ndibwo ngo umwana arakina afite nka 12 ndibwo atanye kwa ngo umwana ngo arukana gatoya cyane 12 kandi bo bandi batangira ari 6-7 ubusanga twebwe niyo bavuze muri academy ni 12 kandi ano ari bwo bwo gusohoka mu bwo graduating ari bwo graduating twebwe nibwo baba binjira bavuga nti Ferwafa kuki tavuga ha yego nkuko umwaka ushize hari itegeko n'ubundi ryemerera abantu ari munsi ya bakina muri under 20 kuba bazamuka ni time ugakina ikipe nkuru bubura ariko asa amakipe yabakoresheje nangahe ntayo kubera ko si hari impamvu yo kutamenya ari n'impamvu nuko wenda babona badafite ubushobozi nge mbona basha kuvuga ati twe dufashe under 23 ni nkuko bari kubikoresha kuko je bonke ibirembo bya Premier League aho kugira ngo ujye gutanga igihembo nominate umuntu wakinye match ebyiri muri sezo yose ubu nateje agaciro championnat yawe match ebyiri nibyo Eze yavugaga ari nk'ikipe yatwa igikombe hari bataguha umudari ntaguha umudari ugahita umushyira muri Premier League bahera ku mikino 5 nubango imikino 2 nubango kuko icyo kibazo tukizwiho ko abakinnyi bacu batangira gukina batinze ni systeme nyine nituye no kwihindura byasanga ni reality naga system niko kuri guha byasaba ko mu myaka 20 dutangiye kubitekereza ariko twabonye academy menshi ku buryo abana b'imyaka 6 bakina hirya no hino mu gihugu na apana ahantu hamwe bisa house ariyo politique y'igihugu ubu ngoro ntabwo bahari dushobora kuvuga tuti munsi y'imyaka 23 ikipe zize zitanga abakinnyi liste A sibabonye nko mu pionier kwa 25 muri liste A muri liste B abari munsi y'imyaka 23 bose mu bashyire kuri liste B
aho bari hose nta kibazo azagumya kina azaguma azakina nta kibazo nubwo bari 40 abari kuri abari muri nsiyo myaka kuburyo nibiba ngombwa uzana mu kishinisha muri ya kipe y'abana kandi nanda 20 babye oya y'abana ni haba barizwa nubundi niho ni haba barizwa kina buri munsi ahubwo wowe abasaje tuvuge wenda nk'urugero nka nkande se wenda kumwaperi wenda ukina nka Yunus sakiri muto afite nka 21 Yunus akina ikipe ya mbere ariko yabari kuri liste ya kabiri kuko ariko ku buryo bibaye na ngombwa yajya gukina mu bana mu gihe atari kubona umwanya mu ya mbere kugira ngo abe fit byatuma byari cyacyo twari dufite cyuko uwo mubare munini w'abakinnyi badakina cyagabanuka kuko abo bakiri batoya niba apamo wenda afite imyaka 20 nk'uko bivuga 21 atari kubona umwanya muri aperi ya mbere bumukishe mu bana abafata fitness aho gutunga umukinnyi utishimye tanakina umwaka ugashira abona aho gukinira mu gihe handi bo bafata nda 21 twebwe tugira nda 23 kubera rete tuzi tunemeranyaho icyo ngicyo nicyo cyagashobotse kuko wa mugani uyu munsi niba tubonye APR isoje umwaka w'imikino nta mukinnyi wayo wo muri U20 izamuye reyo ukaba ikinishije Pascal gusa kuko nawe yigeze batatu gusa yari ifite yagize na kuri inoza kuri kuri Fed match muri imikino ya nyuma nabwo muri cyaje yari ifite crise y'abakinnyi nabwo uko ndi ukako ari mu kino Lyon Sport yazanye abasimbura bane gusa harimo abahungu babiri bakiri bato Pascal arimo ni nawe akinye wenyine urumva ko ya myaka 20 n'abakinnyi barimo event n'abakinnyi barimo icyiciro cya kabaye kizamuka kikigira haruguru gato wenda twabone nk'iyo 23 nabo ntabwo ari myinshi kuko nabo si benshi ntabwo ari benshi nabo rese ntibanga nabonye ejo bundi muri abihembo bagiye gutanga byangombwa ko babifata munsi ya 21 nabwo bakinnyi barababuze barababuze yes hari umuntu wambwiye ati twatuzi ko Roger ari muto tugiye kureba afite 26 kandi bazara cyabatwa mu mwana aracyari mutoya nijye ngubwira kubera ko gutinda gutangira gukina twe uburyo umupira ugendana na n'ubuzima na realite y'ubuzima ntabwo ujya kwihisha ni hari aba njye narabaye ntengushwe ho gato ndavuga se kupima yiga nayizera gato batateje kuba igufata 23 kuko bijye binabaho hari kicyo cya 23 kina kindi mikino olympique iyo kipe binazwe kuki twebwe tutakwiye 23 ni yaba ari na alternative yo kugira ngo FIFA yemeze ko makipe azazana makinyi 40 yaba nababwiye ati muzane 25 hanyuma abandi basigaye bose mubari mushaka situze abe bari munsi y'imyaka 23 bashobora gukina muri reserve ariyo iri y'abana under 20 bashireho kuyobonga bagomba ari n'abanyagihugu wenda kugira ngo bintu cyangwa bavuge ko ari abanyagihugu cyangwa se umukinnyi umaze imyaka 5 kuko bajya bavuga ati ni umunyagihugu cyangwa home grown umuntu abari umunyagihugu cyangwa umuntu waje muri cyo cy'imyaka 18 uko nabo bafatwa nk'aho ari umwana nyine wakuriye muri cyo gihugu waho ngaho sinzi naho ubundi bindi kubera ka kantu tuzanye uko ama kakinjya uruza abayobozi bacu n'abatoza babo baba bashyize igorora kuri twa bakinye bizaje yuzura mu kwa munane kandi yeso 40 bavuga ndakubwiza ko bavuga barire basanga yaruzi bavuga ko ubushobozi reka bavuga ati ni 40 kipe zose ziragura paka uwa 40 zose ari paka zose zose ngayo nguko rero ni namakuru mashya cyangwa se ni ibiri kuvugwa ngaho rwose mu makorodori igitekerezo gihari cyuko ashobora kongerwa umubare w'abakinnyi ekipe yemerewe gutunga mu mwaka w'imikino ukava kuri 30 ukaba 40 twe nuko tubyumva ibitekerezo tujyajeje gutangaho nuko nguko nawe wajya muri comment section nawe ukatubwira uko ubyumva si ibi bintu urumva bikwiriye urumva ari igihe cyanyacyo koko cyo kubikora ibyo byose nibyo nawe ukwiye kutubwira ngaho muri comment reka twebwe ducumbikira ngaha mwari kumwe na Oze Tony ndetse na Adukuze reka tuzongere guhura ubutaha ku zindi ngingo zizaba zigezweho kandi zimeze neza cyane.